amagambo yo mwivanjiri nagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yohani Batista amaze gutangwa, Yesu aza mu Galileya. Yamamazaga inkuru nziza y'Imana avuga ati, igihe kirageze, none ingoma y'Imana iregereje. Nimwisubireho maze mwemere inkuru nziza. Uko yagendaga akikiye inyanja ya Galileya, abona Simoni na Andrea murumuna we bariho baroha inshundura mu nyanja kuko bari abarobyi. Yesu arababwira ati, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Ako kanya basigaho inshundura zabo baramukurikira. Yigiye imbere gatoya abona Yakobo mwene Zebedeyi na Yohani murumuna we bariho batunganya inshundura zabo mu bwato. Ako kanya arabahamagara, nuko basiga se Zebedeyi mu bwato hamwe n'abakozi be baramukurikira. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavanuye mwese muri hano, amasomo Kiliziya itubwira buri gihe ni ukugira ngo itwigishe. Si inkuru gusa y'igihe cyabaye kera, y'ibintu byabaye kera, ni ukugira ngo noneho tubirebe natwe mu buzima bwacu bw'iki gihe. Mu isomo rya mbere twumvise inkuru y'umuhanuzi Yonasi. Ni igitabo kirimo inyigisho y'ingenzi ku izuka ry'abapfuye ndetse na Yesu Kristu ubwe yiyerekejeho. Kiriya gitabo kitwigisha guhinduka, kwakira ijambo ry'Imana, kugirira neza bagenzi bawe. Ni inkuru tuzi twese twumvise. Umuhanuzi Yonasi wanze gukurikira rya jambo ry'Imana, Imana imutumye Ninive, hanyuma akagenda yagera mu agafata ubwato bwaganaga ahandi, ariko akaba umuhengeri ukomeye. Noneho bakajya kugeza igihe bamufata bakamujugunya mu nyanja, ifi nini iramumira. Hashize iminsi itatu iragaruka imuruka ku nkombe z'iyo nyanja. Hanyuma Imana yongera kumubwira iti, jya Ninive. Impamvu umuhanuzi Yonasi yanze kujya Ninive ni iyihe? Kuko yari asanzwe ari umuhanuzi, yari asanzwe yigisha, ariko kuki atemeye kujya Ninive? Kuki yaruhije Imana? Nuko nawe yagombaga guhinduka. Ninive, umuhanuzi Yonasi yari Umuyahudi. Imana imwohereza kujya kwigisha abantu
bo mu mujyi wa Ninive babapagani rero ku Bayahudi batara Bayahudi ndetse kenshi bari ni nabanzi babo nabantu bari bararwanye nabo. Noneho rero umuhanuzi Yonasi mu mutima we ntiyabyakira ntiyabyemera kumva Imana ishaka gukiza abandi batari Abayahudi, ishaka gukiza itari Imana, ishaka gukiza gusa bene wabo, biramurushya niko kugerageza uruko abwira Imana ati simbyemeye, ariko agerageza gucika kujya ahandi. Yabuze rero uko yigira aragenda ajya hariya ahura nanone na ya mana hahandi. Iri somo rero riratubwira ibintu bikomeye. Mbere na mbere riratubwira umutima w'Imana idahwema gushakashaka umukiro wa muntu uwo ari we wese, yaba inshuti yawe itaba inshuti yawe, yewe yaba na wa wundi ugira uti uyu nguyu ni umwanzi wanjye twararwanye se ntitwabanye neza, nawe Imana irashaka kumukiza. Ni Imana rero yimuhwe kuri buri wese, niyo umuntu agiye kure yayo ihora imukurikirana mu rukundo rwayo mu neza yayo. Imana ihora ishakashaka muntu, ni Imana y'impuhwe, ni Imana y'ineza. Ntabwo rero ihagarara guhamagara wa muntu kugira ngo aze ayigane, kuko Imana izi neza yuko umukiro wa muntu uri muri yo. Mbere na mbere niyo yaturemye, ituremana rero umutima w'ishakashaka, uturemana umutima w'ineza, umutima ushobora kumenya yuko ikingiki ari kibi kiriya kikaba cyiza. Itubwira kandi ko izabana na wa wundi ufite umutima mwiza. Ariko muntu kubera icyaha cya Adamu, inzoka yaramushutse imushuka imubwira ko kureba iyo mana atari ngombwa, ko ashobora kuba imana mu mwanya w'iyo mana, inyungu ze akazigira nkuru ku buryo zimubera imana. Noneho muntu yumva ari byiza arya ku giti cyabujijwe nk'uko Bibiliya bitubwira. Hanyuma rero amaze kurya kuri icyo giti, za nyungu ze bwa buryo bwe bwo kumva kwiyumva we wenyine, kwireba we wenyine, bituma abera abandi ikibazo, nawe ubwe yibera ikibazo kuko yagiye kure y'Imana. Yagiye kure y'Imana, icyaha cyakurikiyeho ni icyaha cya Kayini wishe murumuna we Abeli, kuko batuye ibitambo, bombi batuye Imana igitambo, hanyuma igitambo cya Kayini kiba kibi, icya Abeli kiba cyiza. Abonye rero Imana ihisemo murumuna we igitambo cya murumuna we, aravuga ati nawe ntakabeho. Kuva icyo gihe rero ubwo abantu bugenda burushaho kwiyongera buba bwinshi. Imana rero ikatubwira iti niba ushaka gukira hinduka, hindura imico, garuka. Niyo nicyo twumvise hose ingoma y'Imana idusaba ni ukugaruka. Kuriya guhinduka mu Bayahudi bakoreshaga ijambo ryitwa shubu, ni nko kugenda ukagera hariya ugasanga wanyuze inzira itariyo ugahindukira.
nuko guhindukira aba yekiho babivuze mu bundi buryo muri bibiliya uko bagendaga bayi bayandika mu ndimi zabo bashyizemo ijambo metanoia no kuvuga guhindura ubwenge guhindura uburyo bwo gutekereza guhindura uburyo bwo kumva nicyo rero imana idusaba mbere na mbere ikindi kiri muri isomo rya mbere nuko buri wese ari Yonasi kuri mugenzi we Yonasi yanze kumva ijambo ry'Imana Imana ishaka gukiza abantu ariko Imana iramugarura amagambo twumvise ni gihe yari amaze kugaruka nyine noneho Yonasi yagiye kwigisha abantu arababwira ati asigaye iminsi 40 maze Ninivi karimbuka noneho abantu b'Ninivi bemera Imana batangiza igisibo bicisha bugufi imbere y'Imana babonye ibyo bakoraga Imana ibonye ibyo bakoraga imigenzi ihindura nayo uburakari yari ifite buri wese muri twe rero ni Yonasi kuri mugenzi we Imana irankoresha jyewe iragukoresha wowe kugira ngo ukize mugenzi wawe nkuko Yonasi yabigize ushobora kubihunga ariko ukanga gukiza abandi ariko Imana irakubwira iti wowe ba wa wundi ukiza wiba mu gice gisenya ba mu gice cyubaka gikiza ni inshingano rero za buri mukristu gukiza abandi ku mukristu ni ukwemera gusa na Kristu mukanya turajya kugira batisimu y'abantu bamwe babatizwa Kristu yabayeho ati Kristu ya mpersona wa kabiri ubutatu butagatifu yari hamwe n'Imana igihe cyose yemera kwigira umuntu kugira ngo aze kudukiza Paulo mutagatifu mwibaruwa yandikiye aba Filipi aravuga ati nubwo yari muri kamere mana bwose yikeshe bugufi abo umuntu hanyuma ndetse yemera no kuba uwanyuma mu bantu apfira ku musaraba kugira ngo adukize nicyo cyatumye Imana imuzura imugira mukuru ku bintu byose no ku bantu bose natwe rero ubuzima bwose bw'umukristo ni ubuzima bwo gukiza iyo utanyuze muri iyo nzira uba ubukristo bwawe batari bwo nicyo gituma twiyegurira Imana kuki umuntu aba padiri kuki umuntu aba musenyeri nicyo ngicyo kuki umuntu yiyegurira Imana akaba umubikira ni ukuvuga ngo yewe niyemeje kunyura muri iyi nzira ikiza abantu kuki umuntu aba umukristo agafasha abandi aho yaba ari hose kuko gukiza abantu ntabwo biri ku bantu biyeguriye Imana gusa biri ku mukristo wese ni ukuvuga nuko abagira ati yewe ndashaka kuba muri ba bandi bakiza nkuko Imana yadukijije kandi Imana niko yaturemye yaturemye tugomba kugirira neza abandi gukiza abandi umubyeyi umwana wese avuka akiri muto akeneye imbaraga akeneye ineza urukundo rw'ababyeyi umuntu uko agenda kura akenera abandi umwana ariga ajya mu ishuri urarwara bakakuvura urashaka umugore wawe nawe mukabana muri iyo neza ukabase padiri ukabase umubikira ukaba umufurere ubuzima bwacu
ikimana izareba urebye ni Mateo 3 niko atubwira agira ati narashonje nti wampicyo ndya na bayusa nti wampicyo nambara uko Imana izaducira urubanza ireba uko twakijije abandi uko twabayeho turi abantu bakiza abandi icyo rero nicyo ni evangeli yatubwiye Yesu Kristo noneho Yohani amaze kwitaba Imana Yesu Kristo nawe yagiye hose muri Galileya azanakomeza no muri Yudeya yigisha iyo ngoma y'Imana abwira rero bariya yari amaze gutora arababwira ati nzabagira abarobyi b'abantu kujya kwigisha abantu urukundo rw'Imana kujya kubabwira ati nimuhinduke mwemere inkuru nziza kwemera ko yanzira y'Imana ari inkuru nziza Imana itubwira kwemera ko inzira y'urukundo inzira yo kubabarira inzira yo kwihanganira abandi inzira yo kwitangira abandi ari inkuru nziza niyo nkuru nziza naho ubundi ushobora no kuvuga gusuti jewe biriya ntacyo bimbwiye Yesu Kristo yaragira ati nzabagira abarobyi b'abantu nabwo yabibwiye gusa bariya ba ntumwaze natwe twese aratugira ku buryo bwacu abarobyi babavandimwe bacu ni ijambo ry'Imana rero itubwira kuri uyu munsi ibwira buri wese muri twe kujya kuba umurobyi w'abantu kugira ngo wigishe neza n'urukundo Paulo mutagatifu nawe yabitubwiye ku buryo butumvikana sinavuga ngo ntibwumvikana ariko bukomeye kumva yagize ati aho bigeze abafite abagore nibabeho nkaho batabagize abarira bamere nkaho batarira abanezerewe bamere nkaho batanezerewe abacuruza bamere nkaho ntacyo batunze umuntu aribaza ati arashaka kugera he icyo ashaka kutubwira ni ukutubwira yuko Imana ariyo nkuru ni ukutubwira yuko tutagomba gutwarwa umutima n'ubwikunde bwacu nicyo tubona ari cyiza ngo bidutware umutima ku buryo twibagirwa ku isi turimo ihita isi turimo irahita twese turasaza sinzi niba mubibona ariko twebwe nkanjye aho ngeze ubu ndabibona kurushaho twese turasaza isi irahita iragenda ibitekerezo byacu birahinduka Imana yari katubwira iki cyangombwa komera kuri cya kindi kuri iyo mana ugire neza nicyo kizagukiza nicyo uzabwira Imana nicyo nabandi bazakwibukiraho nuko wari umuntu w'ineza Paulo mutagatifu akabivuga kuri buriya buryo bwe ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinti agira ati yewe n'urugo rwawe niba ufite umugore baho nkaho utamugize kuko hejuru y'urugo rwawe hari Imana niba ucuruza baho nkaho nta kintu ufite kuko hejuru hari Imana niyo nkuru niyo twese tugenda tureberaho tusabe rero muri iyi misa kudufasha kumva yuko ari isumba byose ariyo nkuru muri byose tuyifashe kudufasha kumva ko turi abarobyi turi ba Yonasi tubereyeho kugirira neza abandi no kuvana wa wundi utara ahantu heza urwaye w'imbaraganye kumufasha kugira ngo abeho neza
turi intumwa z'Imana mu bandi kugira ngo twubake ubwami bwayo bw'ineza n'urukundo mu bantu. Tubisabirane twese ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.